amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabashuhuje aho muri hose, bifurije amahoro n'imigisha iva ku Mana. Mbahaye ikaze mu kiganiro iri mfasha ry'umunsi. Uyu munsi tugeze ku gice cya 36. Nk'uko mubimenyereye, ni Fulgence Mutabaruka. Ndabashimiye mwebwe abo twabanye mu biganiro bitandukanye byatambutse, kandi ndagushimiye nawe tubanye mu kiganiro uyu munsi aribwo bwa mbere. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Twifuza ko twatubana mu biganiro bya buri munsi. Uyu munsi nk'uko nababwiye, tugeze ku gice cya 36 kiri mfasha ry'umunsi. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, ibice 3:20. Haravuga ngo, nuko ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Uyu munsi tuyoganira ku ijambo rivuga ngo ibasha gukora ibirenze ibyo uyisaba. Wigeze umenya amakuru cyangwa se wari uzi neza yuko cya cyifuzo umaze iminsi usengera, cya cyifuzo usengeye iminsi itari mikeya? Aho wari uzi neza yuko iby'Imana ibasha gukora birenze cya cyifuzo wayeretse? Mu yandi magambo, ibyo usaba Imana ni bito cyane kurenza ibyo ibasha gukora. Ibyo ibasha gukora birenze ibyo ngibyo uyisaba. Birashoboka yuko ufite urugamba umazemo iminsi, birashoboka ko ufite intambara umazemo iminsi, ariko ibyo byose uhora usenga, uhora winginga Imana, uhora utakambira Imana. Ariko nje kukurema gatima nkubwira neza, nkubwira yuko iby'Imana ibasha gukora birenze cyane ibyo ngibyo uyereka. Imana ni inyamaboko, Imana ni inyembaraga, kandi icyo nyikundira ni uko itwemerera ko tuyisaba. Ntabwo iducecekesha, nta nubwo kuyisaba kwacu bihinduka n'urusaku mu matwi yayo, kuko mu nshingano zayo izi ko igomba kutugirira neza. Kwifuza kwacu guherera kuri yo, kandi ntabwo ibura kubigenza. Ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5:13. Haravuga ngo, mbese muri mwe hari ubabaye nasenge, hari umunezerewe naririmbe. Bishatse kuvuga ngo iyo umuntu anezerewe naririmbe, ariko n'ubabaye nasenge. Mu yandi magambo, Imana itwemerera ko dusenga, itwemerera ko dusaba. Igihe cyose dufite ibibazo n'intambara bitandukanye, tubona nta bundi butabazi, Imana itwemerera yuko tuyisaba. Ariko muri uko kuyisaba nako, ntusabe wumva ufite ingingimira, ntusabe wumva ufite ipfunwe. Iyo umuntu agiye gusaba umuntu, rimwe na rimwe ugenda wikandagira, hakaba n'igihe ubura aho uhera uvuga icyakujyanye. Ariko ku Mana ntabwo ariko bimeze. Icyo umuntu cyose akeneye agisaba Imana. Guhera umunsi wa none rero, icyo washakaga ku Mana ni gito cyane, icyo uyisaba ni gito cyane kurenza ibyo yabasha gukora. Reka nkubwire ngo ntiwihende cyangwa se ntiwiyime. Abantu hari imvugo isigaye ibaho ivuga ngo nta muntu wima umwima hari. Kera rya nkunda gusenga Imana, nayisaba akantu gato Imana ikakama, nayisaba ikindi kintu ikakima. Ngeze aho ngomba mpita mpindura iki, mpita mpindura mpindura mindset yanjye. Kuva icyo gihe, ubu iyo ngiye gusaba Imana, nsaba Imana ibintu bifatika, kuko Imana usaba inote y'igihumbi niyo yaguha 5. Imana usaba 20,000 niyo yaguha 200,000. Imana usaba 1,000,000 niyo yaguha 1,100,000. Imana usaba igare niyo yaguha imodoka. Imana usaba ivatiri niyo yaguha Prado. Imana usaba Prado niyo yaguha ibirenze. Haleluya, haleluya. Imana yacu ibasha gukora cyane ibirenze ibyo twibwira, ibirenze ibyo dusaba n'ibyo dutekereza, nk'uko imbaraga zayo ziri. Uhere umunsi wa none rero, ntugire ipfunwe ryo gusaba Imana. Byatubwiye ngo ubabaye nasenge, cyangwa ubabaye nasenge, unezerewe aririmbe. Uyu munsi wa none icyo ubabaye ni iki? Icyo ushaka ku Mana ni iki? Ku Mana amarembo arafunguye. Ibyahishuwe 1:8 aravuga ngo, ndi Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Niko Umwami Imana ivuga, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho.
ariyo ishobora byose. Bya bindi bidashobokera abantu, bya bindi bidashobokera abaganga, bya bindi bidashobokera bidashoboka muri bwari bwo bwose ku mana birashoboka. Hera umunsi wa none wagerageje mu bantu biranga, ugerageza mu nshuti biranga, ugerageza muri bene wanyu biranga, ariko uyu munsi wa none nje kukwibutsa yuko Imana ibasha gukora cyane ibirenze ibyo ngibyo uyisaba. Uburwayi kiza burenze ubwo ngubwo urwaye. Ntabwo nzi uburwayi urwaye, uburwayi urwaye ntabwo nzi ubwari bwo, ariko uburwayi Imana ikiza burenze ubwo ngubwo kure. Irarenga ikazura n'abapfuye, imbaraga zayo zibasha no kuzura n'abapfuye, ibasha gukora cyane ibirenze ibyo wibwira, ibasha gukora cyane ibirenze ibyo umaze iminsi usengera, ibasha gukora cyane ibyo isaba, ibasha gukora cyane icyo wasengeye uyu munsi, cya cyifuzo wasengeye uyu munsi, cya cyifuzo wasengeye ejo, cya cyifuzo umaze iminsi usengera, ibasha gukora ibirenze ibyo ngibyo. Izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Hera umunsi wa none ongera ugirira Imana icyizere, izakora ibirenze ibyo ngibyo. Reka musengere Imana. Nsengeye mwene Data yaracitse intege abuze ibyiringiro, ariko reka umunsi wa none wongere umukomereze umutima, yongere agire kwizera, yongere kugirira icyizere, kandi umushoboze kugutegereza ntave mu masezerano, ategereze ineza yawe, ategereze imirimo yawe, kandi umurwanire, umurengere. Utarakizwa reka umushoboze ufate imbaraga zamurwanyaga mu izina rya Yesu, kandi umutima we n'ubugingo bwe ubyigarurire. Urakoze uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amina. Bifurije amahoro y'Imana. Muhahe muronke. Shalom, shalom.